Yes, nongeye kubasuhuza inshuti bakunzi bacu mujyamo kudukurikira umunsi ku munsi, wowe udahwema gukurikirana ibiganiro n'amakuru tugenda tukugezaho agiye atandukanye, aho uri hagiye hatandukanye, nawe uri mu ntara z'igihugu zacu zigiye zitandukanye, nawe uri hanze y'u Rwanda, ndavuga ibihugu by'ibituranyi Tanzania, Uburundi, Uganda ndetse na Congo. Mwese ndabasuhuje, nizere ko mumeze neza cyane, nawe bitameze neza cyane ukomeze kwizera Imana no gusenga cyane, Uwiteka araza kuba yabikora ibintu bikomeze kuba byagenda neza cyane. Yes, ni amakuru agezweho arimo gutangazwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Mukomeje kubona amafoto menshi cyane arimo kugenda akwirakwiza kuri social media zigiye zitandukanye. Mubona umugabo Idrissa ndetse na Vestine, harimo akantu ka divorce, bamwe bati Idrissa na Vestine bamaze kuba abatandukana. Ni amakuru agezweho rero arimo gukomeza kuvugisha abantu bagiye batandukanye. Pasiteri Jean Claude ati narababwiye, ati nari narabivuze, ntabwo urukundo rw'aba ngaba rwari kumara kabiri, ntabwo Vestine yari gusezerana na Idrissa afite abagore benshi kugira ngo cyangwa se ngo baze kuba ababana. Ayo ni amagambo Pasiteri ubwo yaje kwitangariza n'abandi benshi bagiye batandukanye bakomeje kuba batangaza aya magambo. Guys, gira uruhare muri aya makuru, nta rundi ruhare rwo kugera muri aya makuru, nta yandi cyangwa se nta bundi bushobozi burenze bwo kuba wagira uruhare muri aya makuru usibye uruhare rwo gukanda kuri buto ya subscribe, ugakora like, ugakora share, like, kugira ngo amakuru nk'aya ngaya ujye uyabona mu ba mbere. Njye mujye kubona muri aya makuru agezweho, nitwa Pasike, nkwaye ikaze rero. Yes, reka twikomeze rero turebere byinshi kuri iyi nkuru, tuze gusesengura turebe byinshi kuri iyi nkuru cyangwa se kuri urukundo rutamaze kabiri, urukundo rutamaze igihe kirekire rw'uyu mugore cyangwa se rw'uyu musore Idrissa w'umunyaburkina Faso n'uyu mukobwa Vestine. Urukundo rwabo se ko rutamaze kabiri, nta n'amezi angahe aciyemo basezeranye, ariko dore baratandukanye. Ngira ngo nuko n'umwaka utaruzura nyuma y'uko batangaje ko basezeranye n'imbere y'amategeko, ntago umwaka wari wuzura, none dore ibibabayeho, baje kuba batandukanye. Ese bari gupfa iki cyangwa se byaje kuba byagera bite? Bamwe bari komeza bandika ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, comment zigiye zitandukanye, bati uyu nguyu Vestine nyuma y'uko yo kugera muri Burkina Faso agasanga Idrissa afite umuryango munini cyane byaramurenze, baza kuba babisigana, abona agiye kuzabaho nabi, ahitamo kuba batandukana cyangwa se ahita asaba umugabo kuba batandukana, ngo dore ko kuva bagera muri Burkina Faso nta n'igihe na kimwe bigeze bumvikana, kuva yasanga afite undi umuryango hariya mu gihugu cya Burkina Faso. Ni nyuma y'uko mu minsi mikeya Vestine yahise atandukana na Murindahabi Irene, byereye bakabishyira hanze bagatandukana nabi cyane. Uyu mukobwa ahita yirengera muri Burkina Faso asanze umugabo we amutwaye hariya iwabo mu gihugu cya Burkina Faso, ariko mu kugerayo dore ibimubayeho ntabwo bije byamuhira cyangwa se ntabwo bije kumuhira, dore ko asanze uyu mugabo yaje yaramubeshe urukundo rutari rwo cyangwa se yaramurimanganyije mu buryo bukomeye cyane, dore ko bakimara gusezerana basanze uyu nguyu Idrissa afite imyaka isaga 42, Vestine akiri umwana cyane, bavugaga ko amurusha imyaka 20 yose. Ni inkuru yakomeje guturoninga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hano iwacu Rwanda, si kera cyane, ni mu mezi makeya ashize byaje kuba byavugwa rero mwabantu mwe. None dore urukundo rwabo rutamaze kabiri ruje kuba rwazamo agatotsi, akaba bamaje kuba abatandukana. Ese guys, bamwe bakomeje kwibaza byinshi cyane, bamwe bati abakobwa b'iki gihe nabo si bumva, ku myaka 20 ntago ari yarakira kubaka urugo, none agashaka umugabo umurusha imyaka 40 cyangwa se umurusha imyaka isaga 20 yose. Mukomeje kubona amafoto ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, umwana w'imyaka 18 nawe yifotoranye n'umusaza w'imyaka 80. Ese uru rukundo kw'abakobwa b'iki gihe bari gukomeza kwikundira abantu bakuze cyangwa se bari gukunda abagabo bakuze no kubera iki? Bamwe bati uyu nguyu yari yaramukurikiyeho amafaranga, uyu nguyu ni amafaranga yari yarakurikiye kuri uyu munyaburkina Faso, nta rukundo bari bafitanye. Bamwe bati ntago yagombaga kugira imyaka isaga 42 nta mugore afite, nta muryango afite, kandi yaratunze amafaranga menshi cyane. Izo ni comment zakomeje kugenda zivugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hano iwacu Rwanda, by'umwihariko ku bakunzi uyu nguyu Vestine, by'umwihariko n'abakundaga ririya tsinda ryabo rya Vestine na Dorcas n'uburyo baririmbaga. Guys, ndabashimiye cyane rero, reka mbabwire ngo mwakoze cyane gukurikira Aya makuru agezwe cyangwa se nawe wagize uruhare muri aya makuru, ukaba wakanze kuri buto ya subscribe, ugakora like, share, comment, ukibuka no gufungura inzogera kugira ngo breaking news uzajye uzibona mu mbere. Amakuru aba agezwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye n'ahandi wayasanga ni hano kuri Cardinal TV. Kanda kuri buto ya subscribe, ufungure inzogera kugira ngo buri kantu kose ujye ukabona mu mbere. Jya ugenda ubagezaho amakuru aba agiye atandukanye kuri channel. Hanitwa Pasike, mukomeze kugira byiza, Imana ibarinde. Reka tuzasubire mu makuru yacu ataha n'amakuru araba agezweho mu masaha ari imbere. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde. Ciao ciao.